umujyi wa Rubavu nk'umujyi w'ubukerarugendo n'ubucuruzi mu myaka ishize. Kuri ubu siko bikimeze, ni mu gihe amasaha y'ubucuruzi yagabanyijwe n'ibihe ku buryo bugaragarira buri wese. Umunyamakuru wa BTN TV yazengurutse uyu mujyi mu masaha y'umugoroba nuko yasanze byitwaye. Aha ni mu mujyi rwagati mu gace k'ubucuruzi. Kuva saa moya za nimugoroba ari bamwe mu bacuruzi baba batangiye gutaha. Uko amasaha yegera imbere niko umujyi uba wambaye ubusa. Kugeza saa moya na 50 z'umugoroba abacuruzi ushobora gusanga mu mujyi wa Rubavu ni mbarwa. Aba bacuruzi bavuga ko ingaruka za COVID-19 ziri mu byabateje igihombo, icyo kimwe n'imipaki ihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo isigaye ifunga kare ku masaha ya saa 9 z'amanywa mu gihe yakoraga amasaha 24 ku yandi. Ibi bikaba bituma abakongomani batazi Rubavu ngo bisanzure, cyo kimwe n'abanyarwanda baba batashye hakiri kare bakigera mu ngo zabo. Ngo kubera ikibazo cya COVID iraguma mu rugo cyangwa se amasaha gutaha kare, gutaha saa moya, saa 12 umuntu akaba ari mu nzu ari mu rugo, ibyo byagize impact, byagize ingaruka. Nakuvuga ko sitari nziza kuko abantu bamenyereye gutaha kare, ubwo bigatuma rero abantu bose bitahira kare bakigira mu rugo kare kuko ari byo bamenyereye. Ikindi mbona yuko abacuruzi cyangwa se imihanda hagati y'u Rwanda na Kongo muri iminsi bitameze neza, harimo imbogamizi ku basanzwe babikora, bigatuma ubukene n'igisenyi bwiyongera. Ikibazo nge uko nkibona, indandaro ya mbere ni COVID-19 niyo yabiteye, ariko icya kabiri ni umupaka w'ubuhahirano bwa Rubavu na Goma, kuko muri COVID abenshi ntabwo bawukoreshaga. Urumva mbere nkanje ntuye inama muri Rubavu, mbere twambukiraga ku irangamuntu, ariko ubu ngubu kwambuka muri Congo ni laissez passe, kandi laissez passe itwara mu bihumbi hagati y'ibihumbi 12 na 13. None hari umuntu ubu utayafite mbere yo kujya muri Congo akabanza yayaguza. Urumva niba azayaguza hari icyumweru azakora nta mafaranga, ari kwishyura wa muntu wamugize ute wari wamuguje ari kwishyura laissez passe. Icya kabiri muri Congo naho ni ibintu twumva ngo by'intambara biri mu bintu bituma bafunga kare. Niba wakoraga urumva umundi mu buzima busanzwe hejuru ya saa 8 niyo masaha y'akazi, mbo kuko hari umuntu uba wakoze mu gitondo ariko ataronse akaba abonye nk'amaronko nka saa 8 saa 9 akaba aribwo yajya guhaha n'ibindi bintu byose. Njye nicyo kibazo mbona kibitera rero, nabyo birimo biri mu bintu bituma dufunga kare, kuko abenshi bakiri benshi tuba dufite nabo muri Congo, abenshi rero babaje kumanywa aya masare baba batashye, twese tugahitamo gufunga hakiri kare. Ku ruhande rw'akarere ka Rubavu, ubuyobozi buvuga ko bugiye gushishikariza abaturage gukora amasaha menshi, gusa nabwo bugaragaza imbogamizi za COVID-19 ndetse n'ifungwa ry'imipaka ihuza u Rwanda na Congo Kinshasa. Uyu ni Nzabonimpa Deogratias, umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe ubukungu. Nibyo koko muri iminsi aho twatangiye gusa naho tuva mu ngaruka za COVID turacyabona ibisigisigi by'ingaruka zayo twatewe no kuba COVID yaraje hazamo ibyemezo byazaguma mu rugo, guma mu karere, bigabanya urujya n'uruza rw'abantu, buhahirane bwarakomwe mu nkokora. Ikindi nanone n'imipaka yacu na Congo nk'uko mubizi muri iminsi irimo irakora kugeza saa 9, abanyekongo kugeza saa 9 barafunga imipaka yabo, nabyo ntabwo twakwirengagiza ko bigira kandi kantu bituma abagombye kukurobereza mu mujyi wa Rubavu, yenda bari basuye umujyi wa Rubavu bagataha mu mujyi wa Goma bataha kare, mu gihe mbere bashobora kugeza saa 12 saa 2 bashobora kuba bakiri Rubavu cyangwa se abari Goma nabo bashobora gutaha ayo masaha, akaba ari n'urwo rurya n'uruza twabonaga wenda ruvuye mu kazi Goma. Ibirimo bikorwa ngira ngo murabizi ko nyine ni uguca mu ngamba zitandukanye, hari ugushishikariza abikorera gukora cyane, kongera amasaha bugacya bagakora kugeza mu gitondo bukongera. Akarere ka Rubavu ni akarere k'ubukerarugendo n'ubucuruzi, aho benshi mu banyarwanda n'abanyamahanga batekereza kuruhukira bitewe n'ibyiza nyaburanga gafite birimo ikiyaga cya Kivu, inzuri za Gishwati, umusozi wa Muhungwe, amashuza ndetse n'ubucuruzi n'ibindi byinshi bitandukanye. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda.
ariko nanone turishimye kuko bibereye muri paradiso. Twese turibaza impamvu bihari wowe byabayeho. Biragoye kwemera ko tutakiri kumwe nawe. Wari inshuti nziza kandi igihe cyose twagukeneraga twarakubonaga. Wakundaga gusetsa, wari umuhanga ndetse wari umuyobozi mwiza w'ishuri ryacu. Ntituzibagirwa ukuntu wari uzi imibare kandi ukayitwigisha tukayitsinda. Ni umuhango wo gusezera kuri nyakwigendera Ken Irakoze Mugabo uherutse kwitaba Imana aguye mu mpanuka yabaye tariki 9 z'uku kwezi ku musozi wa Rebero ubwo yari ari kwerekeza ku ishuri ari kumwe n'abagenzi b'imodoka bari barimo ikaza gukora impanuka ikarenga umuhanda bikaza kurangira ahasize ubuzima. Pasiteri Nsengiyumva Lorien ni se wabo wa Ken avuga ko nyakwigendera Ken agiye biri mu bushake bw'Imana ndetse anashimira guverinoma y'u Rwanda yababaye hafi. Yari umwana mwiza, umwana w'umunyamwete, umwana wakundaga kwiga, umwana wagiraga ikinyabupfura, umwana wari ufite imbuto z'abakristu akiri mutoya guhera ari mutoya nk'uko ubuhamya bwagiye butangwa n'ababyeyi n'abavandimwe n'abaturanyi ndetse n'abana bose biganaga mu kigo cya Path to Success. Bose bagiye bamutangira ubuhamya kandi yari umwana ugira ishyaka akagira ishyaka n'abandi kugira ngo abafashe bose batere imbere. Birumvikana nyine inkuru y'impanuka tukiyumva habayeho guhungabana ariko twumva yuko hejuru ya byose hari Imana ifite ikibasha gukora kandi twanahumurijwe cyane nuko twabonye ubuyobozi bwose bw'igihugu bwarabihagurutsemo abavuzi bakora ibyo bashoboraga gukora byose ariko birangira nyine bigaragaye yuko Imana yo yari ifite umugambi wo kumucyura. Igihombo cyo ni kinini ku gihugu kuko umwana w'umujyambere nkuriya hari byinshi cyane yari kuzageraho. Igihugu kiba gihombye amaboko, kiba kibuza amaboko, umuryango ubuza amaboko, umwana twari dufitemo icyizere gikomeye ariko nanone ntabwo ducitse intege kuko tuzi neza yuko Imana byose ibyemera ifite impamvu. Turashimira Imana kuko byose yabikoze neza mu rukundo rwayo. Nsengiyumva Francis ahagarariye ababyeyi barerera mu kigo nyakwigendera yigagamo Parks to Access School nawe avuga ko Ken yari umwana w'umuhanga ndetse anakomoza kuri bagenzi be barokose impanuka uko bamerewe kuri ubu. Yigaga muri grade 5D. Grade 5D ni ukuvuga ngo grade ya gatanu iba ifite ama streams atandukanye ariko by'umwihariko muri iryo shuri buri shuri yari ifite abanyeshuri 25 yari umuyobozi w'iryo shuri. Kandi nk'uko namwe mubizi buri umwana ujya kuba bandebereho nkore bandebereho abari intangarugero ariko mu ishuri by'umwihariko ni we warushinzwe gufasha umwarimu gushyira abana kuri gahunda kugira ngo bakurikire neza amasomo. Ijambo ry'ihumure ni imirimo twatangiye guhera uwo munsi. Hari inzobere nka komite y'ababyeyi, hari inzobere twashatse zikora counseling professionally kubera ko urupfu rw'uyu mwana noneho n'iriya manuka uburyo yabaye yasize ihungabana rikomeye mu babyeyi noneho no mu bana. Twitabaje ikigo kibizobereyemo ubu nicyo kwikubitiro babanje guhugura abarimu ariko hagati aho na Minisiteri y'Uburezi iduha izindi nzobere za RBC nazo zikora counseling. Ubu ikihutirwa nuko hatangwa ayo masomo y'isanamitima no gutanga ihumure. Nzi neza yuko nashidikanya ko n'ingamba zashyizweho zo gusuzuma ibinyabiziga bijya mu banyeshuri. Murabona yuko kenshi usangamo amabisi ashaje cyane. Ubuyobozi bwacu butureberera bwabishyizemo ingufu. Turatekereza yuko ibishoboka accident wenda zituruka kuri ku buzima bw'imodoka wenda zitameze neza baze ingamba zirarushaho gukazwa. Ibyo biraduha icyizere bikanaduhumuriza ariko by'umwihariko kuba iri hungabana ryo twarishyizemo imbaraga cyane
cyane ko nk'ababyeyi barahungabanye hari nk'abana bataragaruka no ku ishuri guhera icyo gihe ariko cyane cyane abari muri iri ya modoka kubera yuko abenshi bagize ibikomere bito bito basezerewe uwo munsi bageze mu bitaro bahabwa ubuvuzi bwihuse bwiza barataha ariko kugeza ubu bari bagifite iryo hungabana ari naryo turi mu kugerageza kwitaho kureba yuko kuwa mbere ibintu byaba byasubiye mu ntego Kenira koze mugabo apfuye ku myaka 12 akaba ari umwana wa kane mu bana batandatu akaba yakundaga gukina umupira w'amaguru ndetse n'uw'amaboko uzwi nka basketball Imana imuhiri ubukoridashira ndetse ikomeze n'abasigaye Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali